matafari yimeze kuriya rwose nyagasani k'Imana umubyeyi wacu arakunda abanyarwanda rwose ariko iyo nka Kagame yampaye ukagira amahoro yatumye ngera kuri ibyo byose ikakugura rega kera nta no kwa muganga hano ntago wabonaga iterambere rya kera ryari ntaryo ariko ubu ngubu namene ubu ngubu ntawe gipfa ariko magingo ya ngaya aho uruganda rutangiriye turi mu iterambere gihuta pe Reka bayikaze mwe mukuri iki kiganiro isonga mu kwese imigo mugezweho n'imbaza bibiza karere ka Gisagara kimwe n'abandi banyarwanda bose abagore bari gusoroma ku matunda y'imiyoborere myiza imiyoborere itanga amahirwe angana kuri bose imiyoborere ishishikajwe n'iterambere rirambye kuri buri wese ibindi by'abagore baheraho bishimira ku munsi wabo wa ku itariki ya 8 z'uko 3 buri mwaka mu karere ka Gisagara reka tujye mu murenge wa Kibirizi ahizijwe uyu munsi ku rwego rw'akarere ka Gisagara maze turebe bimwe mu byaranze uyu munsi birimo no gufungura isoko rizafasha abagore kujya bageza umusaruro ku isoko utangiritse Gedite wo Blaise Kigabo ikaze kuri mwese abagore bo mu karere ka Gisagara uyu munsi bishimira byinshi bamaze kugeraho kandi mu nkingi zose z'ubuzima haba mu bukungu aho abagore bateye imbere binyuze mu buhinzi bumwe buhaza babukora bugasagurira amasoko haba mu buhinzi bw'umuceri urutoki imyumbati n'ibindi mu mibereho myiza uyu munsi abagore mu karere ka Gisagara bishimira cyane ko bamaze kurandura umwanda bakurungira amazu ngo babe heza bakubakirana imisarane n'ibindi mu miyoborere myiza abagore mu karere ka Gisagara bishimira ko bahawe ijambo ndetse ko binjira mu nzego zifata ibyemezo mu buyobozi bakaba mu bikari bakaba ari kurya ku matunda y'imiyoborere myiza ngimpamvu muri uyu mwaka mu murenge wa Kibirizi abagore mu karere ka Gisagara bizije umunsi mpuzamahanga w'umugore bishimira ibyo byiza byinshi bamaze kugeraho ndetse banafata ingamba zo kubikomeza ngo bidasubira inyuma ahubwo bakomeze kwihuta mu iterambere rirambye uyu munsi umugore afite ijambo haba mu bimukorerwa haba mu byo agomba gukora nawe arakora yisanzuye nta kibazo nta kuvuga ngo ningenda baravuga ngo iki inzego zifata ibyemezo burimo mu bikorwa leta byose kugira usanga tubigiramo uruhare kandi tukanabishobora mbere umugore yabaga mu rugo akaba yitumenya igihugu ariko uyu munsi nta kuvuga ngo uyu mugabo ngo arakora ikindi umugore kimwe yagishoboye twese imirimo turayifatanya kandi abagabo nabo bamaze kubona ko badufitiye icyizere cy'ibyo dukora mukomeza gutenga mu bitugo abagore mu karere ka Gisagara ngo bagane iterambere nta usigaye inyuma ku bufatanye n'umushinga Action Aid abagore mu karere ka Gisagara bubakiwe isoko rya kijyambere bibafasha mu bucuruzi bwabo ahanini bwiganjemo imboga iri soko kandi rifite icyumba kibika neza imboga kugira ngo zitangirika bityo banyirazo bakaba bahomba iki cyumba kibika imboga ni icyumba gifite ubushobozi bwo kwakira toni 6 z'imboga ndetse kikaba cyanazikonjesha kugera kuri degree 0 niko kita kwaka cyangombwa mu buzima gakozi mu tufite cyangombwa cy'ubuzima gakozi cyarasiye kamaze rero kwicara abafatanya bikorwa abaturage bari mu rwanya n'ubuyobozi bw'akarere abadahwema kutuba hafi nk'umugore yabonye iterambere twabakorera iki twebwe twabaye inyambere mu kwicara twumva ko badukorera iri soko kugira ngo umusaruro wacu wari utatanye ugurizwe hano biradufasha cyane nkanjye kugira ngo nturuke mu mudugudu wa zihari ngi butare nakoreshaga amasaha 2 n'igice ngi butare ariko guturukaho nturuka nza hano muri duwani ndimo ndakoresha isaha biradufasha kubera ko iyo dushyizemo ibintu byacu ntibyangire ubundi imberwa ngubwo mbere twarafataga nk'uko nk'ibihumyo ushobora kubishyira ahantu ku zuba bikuma cyangwa bikanamba ariko iyo birimo hari gihora kimeze kwakunda nta kibazo kigira nta kibazo kigira kugabanya imirimo idahabwa agaciro mu rugo ahanini ibikorwa n'abagore ni imwe mu ntego umushinga Action Aid mfatanyabikorwa w'akarere ka Gisagara ushyize imbere mu gufasha abagore kugera ku iterambere nabo
bakoze imirimo ibyara amafaranga. Ibi nibyo bituma abagore bafashwa mu kwegerezwa amazi mu ngo zabo bakavoma hafi, bityo umwanya bakawuzigama bagahabwa imbabura za cana rumwe ngo umwanya bajya gutashya inkwi uboneke n'ibindi byinshi. Gusa ku ruhande rwa Action Aid ngo hakeneye ubufatanye budakuka mu gutenda intambwe. Bahoze babivuga hari aho bageze, ariko iyo tugiye kuganira n'iyo turi muri ayo mahugurwa turabibona ko hari ibikenewe kugira ngo twongere dufatanye. Rero twaba turasaba ko nk'abafatanyabikorwa twese twafatanye, twafatanya tukarwanya ibyabuza umuryango kugira ngo utere imbere, kuko tugifite imbogamizi zihohoterwa, tugifite imbogamizi y'imirimo y'umugore idahabwa agaciro, ari byo usanga bikini umutwaro ku mugore gusa, ntabwo twagera ku iterambere uko bikwiriye. Kuri uyu munsi w'umugore mu karere ka Gisagara kandi habayeho no guhiga ndetse no kwesa imihigo ku bagore, ibitanga icyizere mu gutera intambwe igana heza mu iterambere. Abagore kandi bararemewe, barorozwa muri gahunda ya Girinka Munyarwanda. Twiyemeje kuzamura umubare w'abagore bari mu matsinda ndetse tukabatoza no gukorana n'ibigo by'imari. Intore mutima w'urugo mu karere ka Gisagara, twiyemeje kandi kurwanya ubukene mu muryango. Turemera abagore bari mu cyiciro cya mbere mu rwego rwo kubafasha guhanga. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, abagore bo mu karere ka Gisagara twiyemeje kunoza imikorere y'umugoro w'ababyeyi mu nzira yo gukemura ibibazo byugarije umuryango. Abafashe ijambo bose kuri uyu munsi mwiza w'abagore bishimiye intambwe abagore bamaze gutera, ariko kandi babasaba kuguma mu ngamba kuko imihigo ikomeye kandi ikomeje. Murakoze, umunsi nk'uyu nguyu twishimira iyo twakoreye Murenge gushimira umudugudu ubukora umugoro w'ababyeyi neza. Impamvu tubushimira tuba tugira ngo n'abandi baharanire ko mu yindi minsi mikuru tuzabashimira. Ariko si n'ibyo gusa, iyo umudugudu ukora umugoro w'ababyeyi neza, ibibazo byose bijyanye n'amakimbire birakemuka, hanyuma tukabona kugira umuryango twifuza. Ngira ngo mwanabonye ko insanganyamatsiko y'uyu munsi iravuga ku muryango. Kandi mu cyifuzo cy'abagore iriya siroga dukoresha, mutima w'urugo ndi umugore ubereye u Rwanda sinzatesha agaciro uwakansubije. Ni ukuvuga ngo mutima w'urugo yakoze neza, umuryango uratekana, bityo umudugudu ugatera imbere, umurenge n'akagari, igihugu kigatera imbere, kikaba igihugu kirangwa n'umutekano kizira amakimbirane, hanyuma iterambere rikiba. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iragira iti dufatane urunana twubake umuryango utekanye. Umuryango utekanye ni ishingiro ry'iterambere ry'umuryango nyine nyirizina ndetse n'iterambere ry'igihugu muri rusange. Ni ngombwa ko uyu munsi twizihiza umunsi mpuzamahanga w'umugore, twongera gutekereza ku byaba bigihari bibangamiye iterambere ry'umugore, bibangamiye iterambere ry'umuryango. Ibyo byose tugakora ibishoboka byose bigakurwaho kugira ngo iterambere twifuza ryihute. Nkaba nkangurira abagabo kwitabira gufatanya n'abagore babo mu bikorwa byose bireba umuryango, kuko umuryango ntabwo ari uw'umugore gusa, umuryango ntabwo ari uw'umugabo gusa, umuryango ni uw'umugore n'umugabo ndetse n'abana bagomba kubigiraho. Tukagaragaza inzitizi muhura nazo, hagafatwa n'ingamba zo kongerera umugore ubushobozi haba mu byo akora no mu bimukorerwa, bifasha kubaka umuryango uteye imbere kandi utekanye. Reka mbashimire mwe mwanyi natwe mu kiganiro Isonga mu kwesa imihigo mugezweho n'imbanza bigwiza akarere ka Gisagara. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri kiganiro wagana urubuga rwa interineti rw'akarere ka Gisagara ni www.gisagara.gov.rw. Ikindi kiganiro Isonga mu kwesa imihigo kuri televiziyo y'u Rwanda. Ndi Theo Brice Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.